Njyewe ntago nigeze nyandagaza Rayon Sport ahubwo navuze ukuri. Kubera ko niba njyewe nubaha Rayon Sport nka ekipe nkuru ariko yo ikabitaranyubashe so ndumva nta kintu cyo kurya iminwa cyari gihari. Bo njyewe ntabwo nigeze nkora na Jean Fidele. Kuko n'iminsi mike twabanye mu by'ukuri nanjye nicyo cyanteye ubwoba. Kuko niba umuntu akwakiriye kuriya ariko akaba atashira mu bikorwa ibyo mwumvikanye cyangwa se ibyo mwemeranyije so nubwo ko harimo question mark. Ntabwo natinye kubivuga. Naya mavuba ari gukina ntabwo muhajira kwe kuburamo. Simuvugira kubera ko ari murumuna wanjye. Hamya neza ntanashidikanya hanarya n'ururimi. Yuko atari umukinnyi wari ukwiye kubura muri ekipe nasiyonali. Iyo muzungu uri hazavaho hazaza n'undi uracyari umwana mutoya wenda undi uzaza azamukunda. Tugabanye amarangamutima n'ibibazo biri ku ruhande personnel kubizana mu mavubi kubera ko amavubi si ya coach, amavubi si ya minister, amavubi si ya ferwafa, amavubi nayo y'abanyarwanda. Kujya aho tugera mu mugo mukuru w'isi muheto tuzamuka kino kiyaga kibisindisha tujya tunyura mu ishyamba ry'imiki tujya tugera kuri wabuvishe siko ni Jimmy Gatete cyangwa ni Karekezi Olivier. Ndakwakiriye kunyarwanda cyane ndi kumwe na Haruna Niyonzima hano muri mujyi wa Kigali Camp Kigali. Ndakwakiriye cyane bwana Haruna. Urakoze cyane. Meze neza? Amahoro kabisa. Mazi minsi warabuze kabisa uhugiye mu biki? Ah, mazi minsi mpugiye kuri family. Mazi minsi uhugiye mu muryango cyane cyane ibikorwa bya football baye ugize gutyo uhagaritse cyangwa ari ukuri kumeze. Oya, umupira ntabwo ndi gukina muri championnat ariko nkora entraînement individuel bisanzwe. Ubundi nkaruhuka. Uherutse kuba wava muri Rayon Sport nubwo bitari bimeze neza ariko ubu ngubu twitege ko urigaruke mu kibuga vuba cyangwa arahandana wabonye cyangwa uzagaruka muri Rayon Sport. Mbo ntago natangaza ahantu wenda nzajya ariko umupira nzawugaruka mu vuba kuko urabise ikibazo nagize twagiranye ikibazo na Rayon Sport biri normal. Byose ndakeka narabisobanuye ariko biza gukubitiraho ko nanakinnye match ya mbere bituma rero ntabasha kongera kubona ubushobozi bwo gukina muri champion. Hanyuma abo muri Rayon Sport mubanye gute? Bo njyewe actually ntabwo Rayon Sport nyanga nta nubwo ari n'abanzi banjye. Icyo twapfuye ni umwuga. Ntabwo banyerutse umwuga ariko n'abavandimwe ni ekipe yo mu rugo n'abanyarwanda ndakeka nta kibazo dufitanye. Abantu bakavuga bati Haruna Niyonzima agaruka muri Rayon Sport yakiriwe nk'umwami pe biragaragara. Ubona ari iki cyatumye amasezerano Rayon Sport mwari mwagiranye itayubahiriza cyane bitewe n'uko bari bakwakiriye bakuretse ko like n'umwana ugarutse mu rugo. Bo ntabwo navuga wenda icyabiteye ko ntari Imana ntago ndeba ku mitima y'abantu. Nanjye nicyo cyanteye ubwoba. Kuko niba umuntu akwakiriye kuriya ariko akaba atashira mu bikorwa ibyo mwumvikanye cyangwa se ibyo mwemeranyije so nubwo ko harimo question mark. So niyo mpamvu nanjye bitigeze bingora gufata icyemezo cyo gusesa amasezerano kone nanjye washeshe. Bamwe bati warakabije cyane kumvisha abanyarwanda koreyo ngo uko bayibona ngo baramutse bamenye ibiri imbere ngo bose barira bati koko ikipe yari kuyandagaza uri umwana wayo. Njyewe ntago nigeze nyandagaza Rayon Sport ahubwo navuze ukuri kubera ko niba njyewe nubaha Rayon Sport nka ekipe nkuru ariko yo ikabitaranyubashe so ndumva nta kintu cyo kurya iminwa cyari gihari. Nta nubwo navuze nabi kuvuga ko Rayon Sport ari ekipe nkuru ariko idakora ibintu by'abantu bakuru cyangwa se itabayeho nk'uko yari ikwiye kubaho is no big deal. Banamenye uburyo ibayeho bayanga benshi. Ibyo birashoboka kubera ko urabona abafana baba hanze twe turabakinnyi tuba indani. So ni wango muri icyo gihe nari ndimo uyu munsi ntabwo nzi ibya Rayon Sport kubera ko ntabwo nyirimo ariko that time nari ndi muri Rayon Sport ntabwo byari byiza. Nta mpamvu yo kubesha buriya iyo ushaka kuvura indwara urayirata. Ibibazo wagiranye na Rayon Sport kano kanya Haruna biramutse bikemutse cyangwa se n'ubuyobozi bugahinduka bakemera ko ibyo bari wasezeranyije byakemuka wagaruka muri ekipe ugakomeza ugakina?
Nta kibazo ngende umukinnyi wa football niko kazi kanje. Nta nubwo Rayon Sport n'umwanzi wanje. Nkuko natangiye mbivuga twapfuye ubumwuga. Ariko haje abantu bakanyereka ubumwuga then we can make a business. Nta kibazo gihari. Bamwe bati ejo bundi nabonye bakora inama abayobozi bahoze bayiyobora bayihoze muri abazi bagacinya n'abandi bati twagarutse mu bintu byacu tugiye kuyisubiza ku murongo ubona ari ibintu byoroshyereye kuba yasubira ku murongo bijyanye no kuba yibayemo uvugisha kuri Haruna oya Rayon Sport kujya ku murongo yajya ku murongo wenda nabivuze na hano muri interview na tangaga hari yes so nuko uvuga ngo ibintu byose ni mu mutwe abantu bari bakwiye guswitching minds zabo kumva ko ibintu bidashoboka byashoboka kuko Rayon Sport first of all ni equipe nkuru ni equipe ifite abafana benshi ni equipe ishobora kugira na mikoro mu buryo abantu batabitekereza ariko nuko tugira abantu bafite yo mind nuko tugira abantu bafite yo mentality yo kumva ko ibintu twabikora so abo bagabo rero ngiye nakoranya na Muvunyi actually ari president wanje muri Rayon Sport ni umuntu nubaha wenda ntago bose ndi bubarondore ariko iyo komite yose yaririho ndayizi bari abantu baba kwanza bakunda umupira ntabwo natinya kubivuga ni nabantu bakunda insinzi so igikindi gikurikiyeho rero nabantu bakunda Rayon Sport so ndumva ikiriho gusa uwabariho wese niyumve ko afite inshingano zo kuzamura Rayon Sport kurushwa yakwizamura ku giti cye naho ibindi turi abanyarwanda Rayon Sport ni abanyarwanda ngewe ndi umunyarwanda mwebwe muri abanyarwanda you see so Rayon Sport yateye imbere abanyarwanda twaba twateye imbere even n'izindi equipe ziri mu Rwanda kuko umunsi nidukina Champions League no rugero tukagera kure ntabwo ari Rayon Sport gusa si APR gusa ntabwo ari Kiyovu si AS Kigali na Gorenta Ser n'u Rwanda muri rusange so ibyo ngewe nibyo mora mvuga mparanira naho ubundi birashoboka ko ekipe yajya ku murongo kandi kamera neza ubuzima bugakomeza mboni za Haruna niyo nzima abona igihe cyari kigeze ko uwayeze Jean Fidele ava ku buyobozi bwa Rayon Sport cyangwa yari yaragerageje bari kumuha ikintu kizere mbongewe ntabwo nigeze nkora na Jean Fidele kuko ni minsi mike twabanye mu by'ukuri twabonanye gake buriya ku isi y'Imana ntabwo wajya jinga umuntu utazi nawe sorry utazi nawe ibizazane yahuye nabyo kuko Rayon Sport ni ikintu kinini so ushobora gusanga nawe yirekuye akavuga hari abamugirira impuhwe ariko njye ku bwanjye nta comment namushyiraho kuko ntabwo muzi cyane ntabwo twigeze dukorana mvuge ngo twakoranye amezi atanu atandatu se hari ibyo namubonyeho no njye icyo nzi cyo nuko ninjiye muri Rayon Sport nitwakumvikana then I go back hanyuma hano niyo nzima kano kanya tuvugana amavuye amaze gusezerana ikipe ya Djibouti sorry yamaze gusezerera ikipe ya Djibouti mu mboni za Haruna niyo nzima nk'umukinnyi wakiniye amavubi ndetse igihe kirekire nk'umunyamigwi mu mavubi u Rwanda rurasabwa iki kugira ngo rwitabire cyane bof ni preparation buri ibintu byose ni ugutegura njyewe n'ejo bundi dutsindwa match ya mbere of course ntabwo wavuga ngo wishimye kubera ko igihugu cyawe cyatsinzwe ariko byari kuba bibi cyane iyo dutsinda match ya mbere tugatsindwa iyi ngiyi itujyana mu yindi etape so ku bwanjye rero wenda kuri barumuna banjye bari hariya icyo navuga nuko ntago bari kwikinira bo ubwabo barakinira u Rwanda n'abanyarwanda kandi ndakeka buretse umwaka washize cyangwa se mu myaka ibiri ishize nibwo tutagiye muri cyane ariko ibindi bihe byose nge nakiniye u Rwanda twakinye cyane hanyuma birashoboka rero ko bajyamo bakavuga bati Djibouti kuba tuyitsinze bisa nk'ibitugoye ari ikipe mwajyaga mutsinda birindwi niba mbyibuka neza namavu atanga icyizere cyangwa nuko harimo kugabanuka muri revo nubwo wenda tudashaka kubivuga ntabwo abantu ni bumve ibintu mu buryo butandukanye iyo myaka uvuga yari iyo myaka ariko uyu munsi na Haruna muri kuvugana uyu munsi ntabwo akiri gukira mu mavubi so ni no tureke nibyo buriya mu buzima busanzwe ubuzima burahinduka abantu barakura niyo Djibouti tuvuga
nayo ishobora kuba hari ibindi yiyongereyeho so niyo football noneho niyo ukurikiye nkunda kubivuga wenda abantu bazabyumve neza cyangwa se babyange football y'uyu munsi ishobora kuba yoroshye kurusha football twebwe twakinye wenda abantu baba abantu bashobora gushyiraho commentaire nago muze yuko wenda abantu bakina biboroheye no ibitekerezo byawe nago bikuraho iby'abandi ntago bikuraho iby'abandi ariko mu byukuri n'umupira warahindutse so abantu nibabyumve Yego Haruna niyo nzima wabaye kapteni w'igihugu amavubi kuri ubu ngubu ni mubyara wawe nambyuka neza Jihad Bizimana ni ufite niwe navuga ngo ni muzigo wa team ni uwikoreye Yego ni rihe banga famiye yanyu irimo kurusha ni cyo kizere irakuraho ikizere kugira ngo itsindire amaranga mutima y'abanyarwanda ngo turavuga wowe turavuga Jihad turavuga Muhadjili wagiye ugira ibihe byiza mu Rwanda abantu bakamukunda like iyo favor mikura he ikora kwa nyagasani kubera ko twebwe nk'abantu ntabwo twavuga yuko turi bihangange cyangwa se turi abasore beza kurusha abandi basore mu Rwanda ariko navuga ko ni igeno ry'Imana buriya mu buzima twebwe tubayeho ariko Imana ni igena kuba Jihad ari kapitan ni byishimo kuri njyewe ndi proud yabyo n'umwana wanjye nubwo ari mubyara wanjye ariko n'umwana wa mushiki wanjye ndi nka papa we So ariko kuvuga ngo ibyo bintu tubikura he naba nkubeshe ni igeno ry'Imana kugira ngo tukure kure bamwe bati umupira uba muri famiye yanyu hari n'abajya kure bakavuga ati umuha umupira umuntu witwa Muhadjili azi cyangwa se potential bamubonamo ntago yabyaje umusaruro mu mboni zawe ubabwira iki bataza umupira mwisha ariko ibintu yarakuriye kugeraho ntago abigeze abo bantu reka mbasubize igisportif Muhadjili buriya muri football buri muntu agira imikinire ye y'umupira nonge Muhadjili ntabwo muvuga nk'umuntu umureba cyangwa umuzi ahubwo ndamuvuga nk'umwana wanjye cyangwa se murumuna wanjye kuko yansanze mu kazi k'umupira hari na byinshi namwigishije n'umunsi nkimwigisha ariko ntabwo uburyo navuga bamukoreshamo aribwo bakwiye kumukoreshamo tujye tuba honest tujye twumva ba Baroteli tujye twumva bakinyi ntago wenda mugiranje na Baroteli kuko ngiye muri umuntu wanjye ndamuzi buri wese afite ukuntu Imana yamuremye ariko abakinyi nka bamuhajiri cyangwa ba Jaden Sancho abakinyi nka bamuhajiri babayeho ku isi hose n'undi isizarangira bariho ariko se uwo mukinyi umukoresha ute kuko nago natinye kubivuga naye amavuba ari gukina ntabwo Muhadjili akwiye kuburamo simuvugira kobera ko ari murumuna wanje ndavuga az nk'umuntu z'umupira nk'umuntu wakinye umupira nk'umuntu unawureba akawureba mu yindi mbone irusha iy'abandi bantu biragoye cyane no mu bantu byara kuba abo bana bose baba kimwe kandi babyarwa n'umugabo umwe akabyarwa n'umubyeyi w'umumama umwe ariko baza ari different aruza afite ubwenge aruza atabufite aruza yitonda aruza atitonda ariko icyo twebwe tureba SK umusaruro uyu muntu atanga nuwe niyo mpamvu mbivuzeho wenda mu buryo burambuye tugabanye amaranga mutima n'ibibazo biri ku ruhande personnel kubizana mu mavubi kobera ko amavubi si ya coach amavubi si ya minister amavubi si ya ferwafa amavubi nawe abanyarwanda niyo mpamvu niba ngiye mfitanye ikibazo na Muhadjili ngomba kugishira ku ruhande nkareba SK yamarira iki gihugu tuvaneho na Muhadjili nundi wariwe wese nk'umwana w'umunyarwanda bivuze ko Muhadjili umuntu waba afite ikibazo kugatuma atari kwitabira amavubi ntago mbise kubera ko sinya mvuga ibintu nafitiye gihamya ariko potential afite uhamya neza ko yakaba yarimo ariko potential afite nk'uko bivuga hamya neza nanashidikanya hanarya n'ururimi yuko atari umukinnyi wari kwiye kubura muri ekipi nasiyonali bamwe bati n'abajya kure bakavuga ati yagiranye ikibazo n'umutoza bati umutoza ntabwo akunda style ye n'ibindi nk'ibyo wowe uba wumva wagira ihe inama Muhadjili yo kudacika intege kubera ko aracyari muto uyu mutoza uyu munsi ashobora kuba atamukunda ejo akazaza umutoza umukunda kandi agakina umupira ibi ni ibintu bibaho muri football ndaguha urugero rutoya nigeze guhura n'umutoza ambwira ko njyewe ntafite capacity yo gukina muri ekipi nasiyonali ariko byarangiye nkunze birangira anansaba ubufasha urumva anansaba kuba twaganira
So icyo namusaba nk'umuntu umuna wanje no kuguma gira discipline no kudacika intege kobera ko iyo muzungu uri hazavaho hazaza nundi uracyari umwana mutoya wende unduzaza zamukunda ndakavuga bati abanyarwanda bajya bacu mugani bavuga ngo uwambaye kirezi ntamenya ko kera ubanza niyo mpamvu wenda muhajiri tutamubonamo yo potential ariko si ikibazo kibaye kuri muhajiri gusa nawe abantu baragukiritse bati Haruna arashaje ariko kagira gutya wajya mu karere nko muri Tanzania abantu bakagufata n'Imana ndetse n'ubu ngubu bizina tugutazira twa fundi wa soka n'aba Tanzania bari guhaye iyo ubona tandi defa abanyarwanda dufite yo kudahereza agaciro ibintu dufite kandi ubizi ndakubaza mu mbonera urabizi abanyarwanda njyewe nzahora mbivuga njyewe ntago njya ntinya abanyarwanda turaguye cyane kwishimira ibyo wacu ntabwo ari muri football gusa ni muri industries nyinshi cyane zitandukanye sibyo ariko nabashishikariza yuko byaba na byiza kurushaho tubaye dukunda ibyo wacu kurusha iby'abandi kuko nk'ibihugu ngiye natembeyemo mbere yuko bakunda iby'ahandi babanza gukunda ibyabo ibyo bintu umuntu mbivuga nitudakunda igihugu cyacu uzakunda nde udakunda umuntu mwavukanye no rugero uzajya gukunda umuntu wo hanze birashoboka ko wamukunda ariko ba wibesha kubera ko family ni family n'u Rwanda nk'igihugu ni igihugu nakindi gihugu uzabona nubwo baguha nationality muri America nubwo baguha nationality he ariko still this is your country hanyuma Haruna niyo nzima turi no gusoza ku kibazo cy'inyuma kwera ko ari umuntu ugukeneye twigira ngo byihute niye nama tugiye kuri ndi etape tuvuye kuri match ya Djibouti irarangiye ariko etape tugiyeho uzu mutoza uzi taktika akoresha uzi uburyo akina uzi uburyo amavubi akina niye nama ugiye kugira umutoza cyangwa se ikipe y'amavubi kugira ngo izabashe kwitwara neza mu giciro igiyemo tunagushimira cyane mbonye nta nama numva na nagira umutoza kuko actually ntago muzi ntabwo twigeze dukorana ariko wenda nayitanga mu buryo wenda nk'umunyarwanda abanyarwanda tunyoteye kujya muri kandi of course cyane nanavuga yuko njyewe nk'umunyarwanda kuba wenda ntaraba abanyobwo bushobozi Allahu yalam ni imana yawe wenda yabiteganyije ariko icyo navuga nuko mu by'ukuri azakora ibishoboka byose niba mani mushire mu mugisha atujyane muri kane bizadushimisha cyane nk'abanyarwanda turagushimiye cyane Haruna ariko mbere ko mwarekura fite ugiye kujya uhimereza amahitamo ugiye kujya mwereza amatora iri uhitemo rimwe wambabariye ko ya ni muri sector zitandukanye yego ni Jimmy Gatete cyangwa ni Karikeze Olivier bose oya urahitamo rimwe Haruna ahubwo nabishobora kubera ko abo bantu bose umbazane bose ni bakuru banje kandi ndabemera wasigiye kwereza ugiye mu muntu umwe wagitwa wakigabanya ubwo nakwifashisha abandi bantu bafite ubushobozi kundusha okay ugiye mu mizi kitse mu mizi kitse basi reke kwiteranya n'abakina bafu oya nabo kandi bose nyewe ari inshuti eh sawa sawa